Chéri wanje. Chouchou pe. Chéri. Karame. Nimubwire chouchou pe. Noneho ugaseka. Akira uhamare. Wanje ukagira ukagira. Akoshe ntabwo nkunda gusa, chéri. Ku buryo utankunda. N'ibyo bintu n'ibyo byaha. Wawe niwe w'incuke. Kose urege hehe so. Chéri, umva nkubwire rero. Ibintu bijanye no kugira rero. Ubu ngubu, chéri wanjye, mubwire. Wambonye ariko ko ndi gucagura umunsi. Ni n'igisabo. Nawe uriya ni Reka. n'igisabo ntabwo mushaka. Nujaje urandeba ngo Dushaka ngo tuvugane ibintu bijanye n'ibyacu. Bijanye no kugira. Ibyacu gusa. Ibyacu Aga ni nibyo nshaka. amadeshi. Wabonye ko nashyizemo n'amadarubindi. Yaga naga ba Diamond. Chéri, ntabwo uri kunyemera, mba nashyizemo n'ibintu by'amadarubindi Cyane, urabona- kugira ngo ngukunde cyane, chéri wanjye. Turagira. Ariko uri kubibona ko natwitse mbese, uri kubibona? Reba rwubura. Uri kubibona? Umva se. Umva rero ko bijanye n'ibintu. Abachéri bacu, ariko nta kibazo, wamubonye ariko? Bamwitaga Honey. Wamubonye? Yes, Honey. Kamera cyane. Iki gichéri cyawe ese wajya uragira discipline mu bintu byose? Ko nayo ibintu bijanye no gufuha. Je ntabwo, oya, no si kubavugisha, ariko ibintu namwe byo kugira. Twigendere, chéri wawe. Mugende. None se mwagumanye ibyanyu? Agenda uboshwe mujanye Sa n'uwawe. Namujanye basi, bajanye. Agenda. Bajanye. Ese ntabwo umushaka? Urajana umwiza umubu. Yagumana ibyawe. Ibyo ntabwo bibaga. Gumbana byimbana Je ntabwo bibagamo rero. Byimbana tabi zawe, gumbana itabi ryawe. Ntabwo uramushaka. Ndamubwira. Ubundi turangiraga. Umva, chéri wanje rero, genda hahandi kuri ka gasantire, ndaje ngusangayo, uba urafata ikintu cyo kurya, ndaje. Tuzabajana muri sere. Ndaje nje tuba turabivugana neza. Umva rero, ndiwe nkubwire, chéri. Umwe. Wewe. Umwe. Uzana kujana muri Serena, ujane no muri Dorori nzayikujyana. Nakiri ndafata kuri ya botike iri hano. Kafatwe n'umusonga uraguhitana wamusonga. Nzakujana muri Serena, niko nkubwiye. Coto kagenda nawe ujana uragira amabuno meza nk'abandi, genda. Ubu tugiye guteka umutwe kugira ngo uriya mukobwa ncewe bite mwene za unabibona. Turagugira nka gute rero? Ajya buriya umutwe bawutekaga gutera? Baragukarangaga. Oya, ntabwo ibintu byo gukaranga umutwe mbibagamo ncewe. Abo reka nkwereke ukuntu ubifungura rero. Yewe. Ugiye kubifungura, nari nabikubye ariko ngiye kubikubwira. Urakoze cyane. Ibintu bijanye n'amafaranga, ibintu bijanye n'amafaranga, ugiye gupfa upfe, numara gupfa baraduha amafaranga, ubundi muri Serena Hoteli. Ndagacane ga. Wapfuye. Hapfuye. Ibintu bijanye no gupfa n'ubundi ndagiraga. Lol. Rw'uburanyezo yapfuye. Uretse guteka. Rw'uburanyezo yapfuye. Nyine reka kurira sha. Twabuze amafaranga. Ihangane tuvugane, ihangane tuvugane sha. Ngamwira ugiye kumva amafaranga. Yapfuye. Ukuri kw'Imana yapfuye. Amafaranga. Amafaranga. Wo gukoresha iki sha? Kuko umujana muri morgue. Urimo rugi. Yapfuye. Reka kurira cyane, reka kurira. Yapfuye, yapfuye. Ihangane, sibyo? Wenda muragira n'abandi bagira neza bari. Urakoze cyane, Imana iguhe, ariko yapfuye atiyogoshesheje ubwanwa we. Ariko we. Bagwaya ngahe warumu? Amuhaye 1000. Agwa 500 wamusanze. Ariko wa 5000 mbibona. Nicyo papayi. 500 ariko. Mana, uno mushinga atuma ngukora njewe. 5000 aguhaye. Ibintu bijanye na 500, ariko urabyumvishe njewe. Nta mafaranga aguhaye. Uratuma ibintu byose mbikora n'undi mushinga gwanje nja gutekereza. Yavuze ngo ipfa amuha 1000. Yapfuye. Yaparanuka. Nukuri kw'Imana yapfuye. Reba bya nyabyo, reba n'inzara zabaye ibere. Reba yapfuye nukuri. Amafaranga. Nukuri kw'Imana yapfuye nturageze. Ihangane, ihangane. Mushuti wanjye. Ihangane rwose. Twasangiraga n'urwunge. Ihangane, ihangane. Yapfuye. Indwara sibyo. Reba kureba ukuntu turabigenza hano hari. Niyo murakoze cyane. Kuza sha. Yari kuza wa kintu. Ibi nibyo nari nshaka. Ngira cari 1000. Ya koko se wari uzi ngo ndayishyura iki? Zaransanga umukobwa ngo yabone ngo yabunaze. Biriya bintu nawe urabibona. Mbonye atari shasha. Baha agahumbi kanje banza ngatwitse. Aya nanjye mbahaye 5 nireba bati ibyo ngibyo. Ariko se ubundi muyobozi arabizi man. Rero none se gute abantu mubwiye ngo ntibabona no ku bitaro bakabyanga. Katubwire umuyobozi. Dore muyobozi. Komera cyane, komera komera. Habaye mu mudugudu wawe wabibonye. Abantu barapfira mu nzira. Mubure n'imbangukiragutabara mu bantu. Ko byagenze se? Murabeshya sha. Hano hepfo hapfuye umuntu dore gutya aryamye. Neza neza Bamwe bari kurira. Eko murabesha da. Yavuyemo umwuka gutya. Ego, ego mana yanjye. Urabesha sha. Twayabahaye. Jewe barambwiye ati umuntu yapfuye. Umwuka wavuye Ntabwo ubufasha. Umwana yapfuye. Yapfuye. Yapfuye we. Ngo barabura abatekamutwe. Yapfuye nukuri. Ahubwo se mudugudu. Yapfuye. Ahantu bizi. Ibi ngibi ni ahantu bizi. Ari ibisambura byaje guteka umuryango. Kuruhuka nukuri. Eh? Nukuri kw'Imana. Baba bakatwitisha. Reba n'umusore kunuka. Wahamagare polisi. Uzahamagare se? Ko muri Hano habayeho ubwicanyi. Aha ngaha ni ubwicanyi. yapfuye gute? Ntabwo yapfuye. Yapfuye gute? Birori biteka turabitwara. Wahamagare polisi. Yapfuye nukuri kw'Imana. Yapfuye none bari guhamagara polisi. Yaba yapfuye. Ko byabera ari byo we. Aba bantu banasanga bafatanyije icyaha. Kumenya mu Guta umuntu apfa, guta umuntu apfa bakamureka ku muhanda. We yapfuye. Cyo wagifunga. Bane bane. Uyu ni muzima namubonye. Arahumbije. Arahumbije ndamubonye. Uyu ari kureba. Yapfuye. Uyu munsi biza amafaranga ganje. Aranuka. Amafaranga ganje nyabona. Yapfuye, yapfuye. Amafaranga ganje Abaye nyabona. amafaranga. Amafaranga ganje nyabona. Uyu ni muzima. Uyu ni muzima. Uyu ni muzima. Uyu ni muzima. None mutangiye kureba gutyo. Ko murahumeka ariko Uyu ni muzima ariko. Uyu ni muzima. Uyu ni muzima. Ndabona nta muntu upfaga gutya. Abantu bapfaga Ikintu kijya kuba aha ngaha hamagara polisi. Uyu ni muzima. Uyu yapfuye. Uyu ni muzima. Uyu ni muzima. Ikibazo umuntu yapfa ariko n'abatekamutwe ndetse n'abyo twabafata kabisa. Tubafate aba nibo batujengereje. Tubafate. Ndaje, kiracitse. Ntagucitse. Bari kwipfisha. Aba ngaba ni abatekamutwe. Amafaranga ganje murayampa. Amafaranga ganje bari muyampe. Ni mu munyururu. Amafaranga ganje ari he? Amafaranga ganje. Ndayabona se. Ibisambo. Nta kigenda cye. Amazina gacecetse. Navuge amafaranga ganje. Nagize. Rwubikangesa ariko ntabwo mbibagamo. Rwubikangesa ariko Ibijyanye ntabwo mbibagamo njyewe. Niwe byagenze bite? Mu bigaragara Rwubikangeso na Rwubikangeso mwahuye. Yigisha utavugaho. Nyine yagize amazina ganje Nyirima. Your account is too low for this call. Dial *904 *airtime amount hash to buy airtime directly from your bank. Thank you. Oya, niwe. Ibyo bavuga turi kuri mudugudu twabashyizeho, mudugudu abantu amafaranga gacu twabahaye, amafaranga ganje bayatwaye. Amafaranga. Tubajane kuri buri gare. Mwebwe. Mudugudu tubajane kuri buri gare. N'uyu aruyafite.